Ntuti yanje imani gufitiye imbabazi abantu batakugirira imani gufitiye imbabazi family itakugirira imani gufitiye urukundo utabona handi hantu imani kwitoka kandi imani iragukunda ndabasuje mwese abakunzi banje dukunda kubana cyane kuri Channel TV Imana ni nziza ndabakunda cyane ko mukunda kunkurikirana kandi mbashimira ko rwose mukunda gukurikirana ibiganiro nshyiraho Imana yo mwijibaho umugisha no kuri ndabasuje mwese rero abatuyisi yose aho muherereye Imana yo mwijibaho umugisha nkuko bisanzwe ni wa undi muzi amazina yange ni Musabye Imana Diane Aine bakunda kwita Pastor Diane Imana yo mwijuru ikomeze kubaho umugisha kandi n'ukuri kuboko kwiza kw'Imana gukomeze kube mu ruhande rwanyu kandi Imana ikomeze ibiyereke birenze uko yigeze kubireka rero anzanye umutwe w'ijambo ndumva nshaka kubita ngo uyu mwaka Imana ikwiyereke birenze uko yigeze kukuyereka cyangwa se wongera ubona Imana birenze uko wigeze kuyibona rero munyemerere kugira ngo mbere yuko twinjira mu ijambo ry'Imana ry'umunsi mbanze senga Imana kugira ngo twinjire mu ijambo Data mu izina rya Yesu Kristo Imana y'amahoro Imana ikora ibitangaza n'imirimo Imana izikurinda ivuga bikaba yategeka bigakomera Imana itari bayare ntibe dagoni Imana itari nyabingi ntibe ryangombe Imana nyamana izina ryende rihabwa icyubahiro turagushimiye kuko waturinze turagushimiye ko tubereye Imana warinze abatuye isi yose Uwiteka warabarwaniriye ubushimirwe cyane kuko uri Imana izikurinda nushimwe cyane kuko waturinze rero kandi ushimwe n'ukuri uhabwe icyubahiro dusengeye ijambo kugira ngo bane nanjye ugiye kuritambutsa kuko utabanye nanjye ntacyo nabandi cyo ariko ubanye nanjye nabasha kuvuga niyo mpamvu nkunyunze kugira ngo mvuge mvugishijwe nawe kandi nkubere mikoro we wirangururire cyo ducyashye n'umwanzi satani wanga ijambo mu izina rya Yesu ndakwinyinze kugira ngo abantu bari bashe kumva ubutumwa witeka ugerwa ko no bashyira ubwumva babaye atangire guseka ubwumva rushereka ruhuke ubwumva yabuze ibyiringiro yongere agire ibyiringiro muri we turagushimiye ko byumvishije n'unyemere utangirane nanjye kandi uze gusozonya nanjye icyubero kibikiye kuri Imana igikwiriye none niteka ryose mu izina rya Yesu Amina. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana. Nari ntangiye nkubwira ngo Imana ikwiyereke birenze uko yigeze kukuyereka. Hari igihe wigeze kubona Imana ariko yongera ikwiyereke birenze uko Imana yigeze ikwiyereka. Ndagira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana. Tuze gusoma igitabo bita kuva, igitabo cya Mose bita kuva. Gitabo cya Mose bita kuva dusome igice cyawo cya kabiri hanyuma turaza guhera ku murongo wa gatatu twumve icy'Imana ishyize ku mitima yacu cyangwa twumve icy'Imana ivuganye natwe kuri gatatu aravuze ngo ananiwe guhora amuhisha amubohera akato gapfundikiye mu ntamyi agasiga ibumba n'ubushishi ashyiramo uwo mwana agashyira mu rufunzo rwo ku nkombe y'uruzi mushikiwe aramwitarura ngo amenye ikiri bumubeho amen uyu ni umwana bita Mose wavukiye mu gihugu cya Egiputa kandi avuka mu gihe kitoroshye ariko ndashaka kubwira ko igihe kitoroshye kidakuraho umugambi w'Imana yakuvuzeho igihe kigoye ntago cyavanaho Imana yakuvuzeho icyokora wageragezwa nka Yozefu ko Bibiliya mbwira ngo kugeza isezerano risohoye Yozefu ryaramugerageje haleluya uyu ni umwana bita Mose wavutse mu gihe gikomeye impamvu cyari gikomeye barimo bica abana b'abahungu
ndajya nkubwira ngo umwana utavukiraga utarapfiraga mu biganza by'umuganga bamwicaga ari gusohoka n'ubundi abaganga bashinzwe guhita bicira abana amateko ya banyina bari kuvuka ariko ndashaka kubwira ngo umwana w'ubugingo ntacyaba haleluya umwana w'ubugingo ntacyaba nubwo yahigwa kajana ntacyaba icyo kora icyo uzaba cyo kirakugerageza twongera tuvuge ngo amina Bibiliya tubwira rero ngo nyina umubyara aza kubyara Mose aramurera amuhisha amezi atatu niko birivuga amuhisha amezi atatu nyina birumvikana ko yamuhishe nk'umubyeyi w'umubyara aramuhisha ariko ngo arananirwa haleluya ndashaka kubwira ngo hari igihe amaboko y'abana ananirwa ariko amaboko y'abantu yananiwe niha Imana kuramira amaboko y'abantu yananiwe niha Imana atangirira twongera tuvuge ngo amina biravuga ngo nyina umubyara ananiwe guhora muhisha Imana ishimwe cyane ananiwe guhora muhisha amubohera kato ngo baragapfundikira ngo bagasiga ibumba n'ubushishi bamaze kugapfundikira neza ngo bashyiramo uwo mwana amaze gushyiramo uwo mwana umva igitangaje cya mbere uwo munaniwe ni nyina nakwibaza ngo niba nyina umubyara munaniwe ninde wari kumugirira ibambe haleluya ndashaka kubwira ngo Imana igufitiye urukundo abandi bantu batagukunda Imana igufitiye urukundo ruri hejuru rw'abantu bagukunda Imana igufitiye urukundo mbese iyi Imana iragukunda kurenza ibindi byose byakubwira ngo biragukunda twongera tuvuge ngo amina biravuga ngo nyina umubyara ananiwe guhora muhisha nakwibaza ngo mese ko nyina umubyara yaramunaniwe ninde wari kumugirira ibambe cyangwa imbabazi najya kumbwira ngo rero Imana ikurema mu nda ya mama wawe hari umugambi icyo yari gufiteho hari umugambi w'ibyiza yari gufiteho twongera tuvuge ngo amina nubwo urebesha amaso ugatinda kubigerageza uhagazemo ariko hari umugambi w'ikimana yavuganye nawe hari umugambi Imana yari hari umugambi Imana igufiteho ese ashimwe cyane bibiri tubwira ngo uki rero iratubwira ngo mushiki nyina umubyara ananiwe guhora muhisha amubohera kato ngo ashyiramo uwo mwana ngo nuko amuhereza mushiki we Imana ishimwe cyane Imana ihabwa icyubahiro ni Yesu wangize kumuvandimwe we Imana ishimwe cyane biravuga ngo mushiki we aramumanukana Yesu ashimwe cyane aramumanukana ngo ageze mu rufunzo amujugunyamo ayi amaze kumujugunyamo ngo aramwitaura nyemera nkubaze ijambo rimwe nibangaye bakubwiye ko bagukunda wagera mu bigeragezo bakagusiga nibangaye bakubwiye ko bagukunda wahura n'intambara nyinshi n'ibigeragezo bakaguta nibangaye bakwitaruye njye mbwira ngo rero abantu bakwitaruye bagiye kubona ineza Imana igufiteho bagiye kubona umugambi w'Imana yakuvuzeho njye mbwira ngo ko abantu bakunanirwa ntabwo bikuye Imana yakuvuzeho icyakora mwisa abantu barahinduka kongera tuvuge ngo amena Yesu ashimwe cyane umuntu yagukunda mu gitondo kumugore bakaguhinduka umuntu yakwemera impano bwagira nimugore akaguhinduka yakwemera amafaranga akakubwira ngo saa kumi ndayaguha wagira saa kumi akakubwira ngo ntayo mfite cyangwa telefone akayikuraho ariko mu byaguna mu makuba Imana ibana natwe twongera tuvuge ngo amina biravuga ngo mushiki we aramwitarura ngo kugira ngo arebe ikiri bumubeho nakwibaza ngo nibangahe bakwitaruye bagira ngo barebe iki kubaho nibangahe babonye ubaye umushomeri barangiza bakaguhunga nibangahe babonye ugeze mu bigeragezo barangiza bakaguhunga ndajya kubwira ngo rero wibitotombera cyangwa ngo babwire nabi kuko bagiye kureba ineza y'Imana twongera tuvuge ngo amina abantu bagiye kumenya ko wasenze abantu bazamenya ko wiringiye Imana amaso yawe yahanga uwiteka biravuga ngo nuko umukobwa wa Farawo iki gice niko kivuga ukomeje mu kahasi ngo umukobwa wa Farawo amanurwa no kwiyuhagira painful umva igitangaje uyu mukobwa wa Farawo wari uje kwiyuhagira mu rufunzo iwabo hari pisine nziza iwabo hari amazi meza ndakwibutsa ko umukobwa wa Farawo watoraguye uyu mwana iwabo hari pisine kuko yari umukobwa w'umwami ariko agiye kogera muri pisine Imana imubuza amahoro ndajya kumbwira ngo inama mu ijoro yamaze guterana ku bwa Mose rero nawe niwiringira Imana hari umugambi mwiza Imana igufiteho niwizera Imana hari ubundi buzima Imana igufiteho ariko urasabwa kwizera Imana cyane ubwenge bwawe ukabushyira ku Uwiteka ukumva ko ari Yesu ushobora
byose bibiri mubwira ngo birangwa mu mukobwa wa Farawo amanurwa no kwiyuhagira amanurwa no kwiyuhagira ngo nuko ari kumanuka igihe bageze ku nkombe igihe bageze ku ruzi bagiye kongeramo bamwe mu bakozi be ngo barimo bagenda ngo babona kantu gafundikiye Yesu ashimwe cyane ngo bamaze kubona barakazana kari gafundikiye mu ntamwe bari bagafundikiye neza ngo nuko umukobwa wa Farawo yagaterura ngo bakarebye basangamo umwana umwana ageze imbere y'umukobwa wa Farawo ararira Yesu ashimwe cyane umva igitangaje nkunda cyane aba bana b'abahungu bajyaga bavuka bagahita babica ariko uyu mwana ageze mu biganza by'umukobwa wa Farawo amugirira imbabazi ntuti yanjye imana igufitiye imbabazi abantu batakugirira imana igufitiye imbabazi family itakugirira imana igufitiye urukundo utabona handi hantu imana ikwitaho kandi imana iragukunda twongere tuvuge ngamina biravuga ngo umukobwa wa Farawo amubonye amugirira imbabazi avuga ijambo rimwe aravuga ngo uyu ni umwana wo mu Baheburayo haleluya ngo amaze kumutora mushike wamwitaruye ye haleluya haleluya mushike ngo wamwitaruye aragaruka aramubaza ngo sinakuzanira urero uwo mwana na magambo arimo hano aramubaza ngo mbese sinakuzanira urero uwo mwana umva ikintu gitangaje cyane ntangarirwa n'ukuntu uyu mushikiwe yari yamwitaraye ngo arebe ikiri mubeho muri make mujya ntabwo yarazi ko uyu mwana ari mumeho ntabwo yarazi ko uyu mwana ari bukire yari yiteguye ngo arebe ikintu kiza kumaho ahari wene yarazi ko ari bupfe ahari wene yarazi ko uyu mwana atagaruka ari muzima umva nkumere yibanga nshuti yanjye aho abadayimoni bagutegese iyo bazakubonera mu ijuru hari Imana twongere tuvuge ngamina biravuga ngo nuko umukobwa wa Farawo abonye uwo mwana amugirira imbabazi n'urukundo ngo ahita abwira mushiki we ngo yego genda umuzanire ngo mushiki wa Farawo agiye kuza n'umurera azana nyina umubyara ndagira kubwira ngo Imana ikeneye kuyizera ubundi ntizabura ahantu nyura ngo gutabare Yesu ashimwe cyane Imana ikeneye kuyisera ntabwo izabura hano nyirange kugira neza ahubwo wese ni Imana kandi wiringira Imana biravuga ngo nyina ngo umukobwa mushiki wa Farawo mushiki wa Mose sorry agiye kuzanura uyu mwana ngo azana nyina umubyara amaze kumuzana amuhereza uwo mwana uyu mwana kurira mu bwami ndakwibutsa ko Mose yagombaga gupfa Yesu ashimwe cyane ndakwibutsa ko Mose nyina umubyara yaramunaniwe ndakwibutsa ko yaramubitse igihe kinini ariko ngo arananirwa amaze kunanirwa nawe amuha mushikiwe ndagira kubwira ngo ntago bari bazi ko uyu mwana ari bukire nakubwira ngo umugambi w'ikimana yakuvuzeho ntaho kijya Yesu ashimwe cyane ikimana yakuvuzeho ntaho kijya shitana rwonye ntarwanye ntabwo yakuraho umugambi w'ikimana yakuvuzeho ngo nuko uyu mwana agira mu bwami amakuru ya Mose murayazi uburyo yaje gucungura Abisirayeli ndagira kubwira ngo Imana ikuzigama izi kizabejo hazaza Imana ikurinda izi kizuzaba hazaza Imana ikurinda ibigera Imana igikurwanirira Burya Imana impamvu wakoze impanuka ntupfe nuko hari icyo Imana igufiteho umugambi impamvu Imana yagiye kurwanira intambara nyinshi wabara ikava n'ibigeragezo byinshi utabara ndetse n'ibyo wabara ni umugambi w'icyo uzabejo hazaza Yesu ashimwe cyane ndashaka kubwira ngo rero umugambi w'Imana igufite umugambi Imana igufite wo kubuza bwa ni mwiza kandi ni muremure wowe ongera wiringira Imana ongera wisera Imana iyatabaye uyu mwana Mose niyo Imana turi kuvuga niyo Imana ihindura amateka niyo Imana ihindura ubusima Yesu ashimwe cyane nkunda kuvuga ngo hanga amaso witeka ntabwo Imana igikoze isoni abayitegereje ntabwo Imana yakoze isoni Yesu ashimwe cyane ndumva nshaka gusoreza kundi nkuru y'umudamu umwe nkunda cyane Yesu ashimwe uyu mudamu ndamukunda cyane biravuga ngo yari mugongo haleluya yari mugongo yari mugongo ngo amara igihe kirekire ari mugongo imyaka 12 ngo ari mugongo Yesu ashimwe ngo yari mugongo uyu mwe uyu mubyeyi ngo amara igihe kirekire ari mugongo tuvuge ngamina ari mugongo ngo amara igihe kirekire ari mugongo ngo nuko igihe kimwe uyu mudamu ngo aza kumva ahantu Yesu ari
ageze ahantu yasari ngo asanga hari abantu benshi ndagira ngo nkwigishe gusenga ageze ahantu hari abantu benshi ngo nuko uyu mudamu arabyigana icyambere uyu mudamu yari mugongo imyaka 12 biratangaje kandi birababaje kumara imyaka 12 nakaga ndetse nagahinda kumara imyaka 12 uri mugongo ndatekereza ko umuryango waramaze kumwanga ndatekereza ko umugabo yaramaze kumwanga ndatekereza ko nawe ubwere yaramaze kwiyanga no kwihaga ariko asobanukirwa neza hano hari umugabo witwa Yesu Nchuti yanje nufungura gasangano bari kuvuga ijambo ry'Imana uzakurikirana ibintu by'Imana gukurikirima gukurikira Imana nta gihombo kumva iby'Imana ni byiza tuvuge ngamina biravuga ngo nuko uyu mudamu ageze hano abantu bateraniye ngo bari benshi Yesu ashimwe nanone ngira ngo usome igitabo cyaruka nayo magambo nayo yasangamo muri Luka iki gice cyaruka ukimanutse cyose wasangamo amagambo ngo nuko uyu mudamu uri mugongo Ngo ageze ahantu hari abantu benshi cyane ngo nuko uyu mudamu arabyigana ngo ari kubyigana agera kuri Yesu ageze kuri Yesu kuko abantu bari benshi ngo nuko Yesu arababwira ngo nindunkozeho ngo nuko Petero amubaza bati mwigisha oya nta muntu ugukozeho baramubwira bati abantu barakubyiga ngo nawe nindukozeho arababwira ngo oya ndabyumvishe ko hari umuntu unkozeho kuko hari imbaraga imvuyemo umva kwizera tuvuga ngo amina rata ukwiye kwizera Imana kuko niyo mara kwizera Imana icyo uzasengera cyose uzakibona mu kwizera icyo uzasaba cyose Imana izakiguha numara gukiranukira Imana ukirinda cyane ndetse n'igisa nacyo ukinjira mu by'Imana neza ukizera Imana Imana izakugirira neza Yesu ashimwe cyane andi magambo nkunda ndi gusoza na magambo aboneka muri Yohana Yohana ndayakunda cyane ngira ngo ni igice cya 11 yumanutse kuri za 40 naho nakunze amagambo meza cyane Bibiliya ambwira ngo Yesu igihe kimwe yari inshuti y'umugabo witwa Lazaro ariko ngo Lazaro aza gupfa Lazaro arwaye Yesu ntiyajyayo ngo arasibira iminsi 4 ngo Lazaro baranamushingura bamaze kumushingura rero ngo intumwa zisanga Yesu ngo baramubwira bati mwigisha wa muntu wakundaga yapfuye haleluya ndagira mubwira ngo Yesu ajya byemera ukabanza ugahora nibigeragezo kugira ngo arebe kwizera kwawe Yesu ashimwe cyane Yesu ajya byemera kugira ngo abanze arebe kwizera kwawe ko gushyitse biravuga ngo nuko Yesu abyumvishije ngo ajya kwa Marita na Mariya ngo ageze kwa Marita na Mariya gice cya Yohana gisomora yasangamo amagambo ageze kwa Marita na Mariya ngo Marita amubonye aramubwira ngo urajya hehe iyo uza kuba hano musaza wanjye ntaba yapfuye none urajya hehe kutaje karakirwara ukabutarira akijya mu bitaro nta nubwo waje wa mwanya kimara gupfa nta nubwo wamuherekeje kandi wamukundaga Haleluya ndiyabwira ngo hari igihe Imana yemera yuko ibigeragezo bijya ku muntu ikamera ko ibibazo bigwira kugira ngo Imana niyikuraho izemeze babandi batajya bemera kubakoreye Imana babandi batemera gusenga babandi batemera ko wiringira Imana rero wikwita utambira ibigeragezo ndetse nkunda kubwiza nkavuga ngo mu bigeragezo ufite aho ni havuyemo ibisubizo byawe tuvuge ngamira biravuga ngo nuko Marita yamubwira ngiyo uza kuba hano musaza wanjye ntaba yapfuye Yesu ashimwe cyane Marita ngo nuko Yesu itegereza Marita aramubwira ngo Marita Marita yewe Marita Marita sinakubwiye ngo ni wisera urabona ubwiza bw'Imana yewe Marita Marita sinakubwiye ngo ni wisera urabona ikiganza cy'Imana urabona inesa y'Imana njye mbwira ngo nta yindi sinzi uretse kwizera Imana uyu mwana Mose nubwo yaragiye kumujugunya ntabwo Imana ari kwemera ko ari bupfe ahari wenda birashoboka ko n'ingona zari kumuriramo maho ngaho muri urufunzo ariko Imana ifite imbaraga zo guhagarika ibintu byose bikurwanya Imana ifite imbaraga zo kuvanaho ibiguhiga wongera wisera Imana wongera usenga Imana cyane nkunda guhagarika ku ijambo riva ngo nitwizere Imana kuko nta wizeye Imana ngo imukoze isoni tugiye gusenga Imana Yesu ashimwe cyane tugiye gusenga Imana Bibiliya yatubwiye ngo ananiwe guhora muhisha rata yarananiwe nakwibaza ngo ko nyina yaramunaniwe ninde yari kumugirira imbabazi ni Yesu wenyine ko mushiki we yaramutaye ninde yari kumugirira imbabazi ni Yesu wenyine ndagiye mubwiye ngo komera kandi wiringira Imana
ongera ugira kwizera cyane nubwo abantu bakwanga hari imani ukunda nubwo famiye zaguta hari imani ukunda nubwo uri kuresha amaso yawe ukabona nta butabazi ariko yabwira nk'imbere yawe hari ubutabazi hari kimana yakuvuzeho hari umugambi mwiza imana igufiteho ndiyambwira ngo ntirengwe n'agahinda ntiwemere kurira ntiwemere kwicwa n'umubabaro ahubwo wisera imana kandi n'ukuri wongera usenga nanone iyatabaye Mose nawe je kugira neza munyemere dusenga imana imana mu izina rya Yesu imana y'amahoro Imana ifite imbaraga ndetse n'ubushobozi. Yewe dopaini gloria. Imana ikora ibitangaza n'imirimo. Imana ivuga bikabategeka bigakomera. Iyanitse isi ndetse n'ikirere. Nta muyede nta mufundi. Izina rye ni rihabwa icyubahiro. Turagushimiye kubanye natwe. Turagushimiye kugira neza kwawe. Niwongere wamamare. Dusengiye umuntu wese uri gukurikirana ijambo ry'Imana. Kugira ngo muhe umugisha kandi ibyifuzo bari bafite bisubizwe nawe ubwumvisha rwayakire uwumvishije ijambo afite ibibazo bisubizwe mu izina rya Yesu Kristo uwacuza kagahomba wongera umuhe gucuza kunguka ibyo shitani yashenye ku buzima bwabo wongera ubyubake buri muntu wese ubashe kumva ubutumwa mana umugire neza uwiteka murengezi wacu reka uhaze kwifuza kwabo reka wigaragaze n'ukuri abatuye isi yose babone ubwiza bwawe wigaragaze murengezi mwiza reka umugisha wawe ukomeze ku bantu bose by'umwihariko Kristo buri muntu wese uzumva ubutumwa afite icyifuzo kizasubizwe nawe turagushimiye kubyumvishije turagushimiye kubikoze kuraho indwara zose kuraho ibibyorezo igaragaze n'ukuri bimenyekane kuri Imana icyo duhagaritse n'imbaraga z'umwijima zirwanya abana b'Imana duhagaritse imyuka mibi abadayimani bateza ibyorezo turabyirukanye yewe washitano uteza ibibazo turakwirukanye dayimoni gahinda turakwirukanye turakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo w'umunyanazareti uwiteka nyemerera buri muntu wese ugiye kumva ubutumwa ugireho umukono w'umushyira kandi urucitse intege yongera abona imbabazi zawe yongera abona ineza yawe wabaga mu byaha mukure mu byaha buri muntu wese abona ineza yawe turagushimiye kubyumvishije ngaho niyemere ugomeze uganze kandi utegeke mu izina rya Yesu Kristo w'umunyanazareti amina imana yo mwijima ho umugisha ndagira ngo nkwe n'imiri yanjye ukeneye kumvugisha telefone yanjye ni 071 633 44 kasubire muri mwe 071 633 44 41 ndabakunda cyane naho ubutasha ari umusharomo.